ikavugana n'igihugu cy'u Rwanda ngo mube maso musengera ubugingo ratarasobi enema yasire gomedraye hango nimwezwe ku gato no ku kanini kubera ko Imana iraje. Imana irajije guhemba no guhana. Mukizwe mukiranuke, abagabo mukizwe, abakobwa mukizwe, abagore mukizwe. Avugana namwe ngo nimube maso yemwe musengera indwara z'ibyorezo. Nimube maso. Wasengaga rimwe nasenge kabiri, wasengaga kabiri nasenge gatatu, wasengaga gatatu asenge kane. Igihe kiraje kirasohoye. Imana iri kweza enema yasira umugeni wabo musengera ingo, abagore musengera ingo, musengera abana bato, mubasabira uburinzi. Igihe kiraje kirasohoye. Nimube maso musenge. Hetarabe enema yasire. Imana iragarutse, Imana iragarutse, Imana iragarutse. Haraje nagera mu Rwanda bagabo basabimenya, abagore basabimenya, bana bato basabimenya. Hetarasi enevorsayi abantu mucumuzwa n'amasezerano. Imana irambwiye ngo nimwihangane mukiranuke ku gato no ku kanini. Imana ikavugana n'abari muri Amerika ngo mwongeze ibihe byo gusenga, mukiranuke, muhamagare enebonesayi. Imana izabitaba. Nimwongere muce bugufi, mwongere musengeshe umwuka iteka, kuko Imana ibarinze indwara z'ibyorezo. Heta yasire gomedraye. Imana irinze indwara z'ibyorezo abakobwa, irinze indwara z'ibyorezo abagore, irinze indwara z'ibyorezo abagabo. Ikavugana n'abye kumugenzura aharira hamusanze, ahagendera hamusanze, yaba mu muhanda, yaba mu nzu araramo, yaba mu kazi akora. Imana irashe ebonesayi. Kandi buri bahanuzi mwe kurambirwa, bashumba mwe kurambirwa, bavuga butumwa mwe kurambirwa, kubera ko Imana iraje. Hati musenga musaba uburinzi, hati kuko indwara z'ibyorezo zibaye nyinshi, hati hari izo mutazabonera n'imiti. Perasikita winibone sayi gomedraye. Reka ngusuze nkwifurize amahoro y'Imana, nkwifurize umugisha w'Imana, udukunda kandi ugakurikira ibiganiro byose bica ku Musaraba TV. Rero umugisha w'Imana nubane namwe kandi ineza y'Imana ibihomeho ndetse n'abanyu bose. Iyi ni yacano yanyu ivuga butumwa, aho mukura ijambo ryiza ry'Imana, aho mukura ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo kandi bubohora. Aha ni hahandi kandi abantu babohokera bakirira upfa kuba wemeye gusa ko Imana ishobora byose kandi ukemera n'umwana wayo Yesu Kristo. Turi mu gihe Yesu ari kweza umugeni kugira ngo azamwishyire adafite ikizinga cyangwa se umugayo. Niyo mwanya rero, niyo mpamvu tuba twatumiye abakozi b'Imana kugira ngo badufashe mu mwanya wo kwitegura kuko kuza ko nihame Yesu azaza. Mwese rero muhabwe umugisha kuko mwahisemo gukurikira ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ngize umugisha ndi kumwe n'umubyeyi kandi Imana yamuhamagaye kugira ngo imukoreshe mu gihe nk'iki ngiki, cyagiye dukunda kwita igihe cy'umugoroba. Buri wese rero nabe maso, buri wese akurikire ubutumwa bwiza kuko uyu ni umukozi w'Imana kandi aje mu gihe cye. Reka tukwakire, turakwakira mu izina rya Yesu. Haleluya. Uri amahoro? Ndashima Imana. Umeze neza? Yego. Twishimiye kubana nawe kuri uyu munsi. Imana ishimwe nanjye ndabibifurije. Reka tugusabe, dukurikiye n'abantu batandukanye bari ku migabane itandukanye, bari mu bihugu bitandukanye. Rambura ibiganza ubasuhuze bose. Ndabashuje mu izina rya Yesu. Amen. Ndabikiririje mu izina rya benshi kandi wiyumvemo ikaze. Aha ni umuryango w'abana b'Imana, ko tubita ntago tuhita, ni umuryango w'abana b'Imana bafite intego imwe yonyine yo kuzamujya mu gihugu cyo mu ijuru. Tugwaye ikaze mu muryango. Imana ishimwe. Kambanze mbibwire. Yego. Amazina ni Mukashyaka Esther. Ndi umunyamasengesho, hagati aho ndi umugore. Nifurije guterana namwe. Witwa Esther?
nitwa Mukashyaka Esther. Mukashyaka Esther. Mukashyaka Esther uri umukristo, tuvuge ko uri umunyamasengesho. Ese mubaze ibibazo se? Cyane kankubabarire. Oya nta kibazo. Reka kubera iki wahisemo kuba umunyamasengesho? Nuko hari imirimo myinshi, hari uburirimbyi, kuki wahisemo kuba umunyamasengesho? Uko ari wo muhamagaro nabonaga Imana yangeneye. Amakuru dufite ko nguri n'umuhanuzi. Yego. Ndi umuhanuzi. Yego. Uri umuhanuzi. Ari ikintu tujya tugira umukozi w'Imana akaza kuba ati Imana yambwiye. Undi akaza avuga ngo narose. Inzozi n'ubuhanuzi bihurira he, bitandukanira hehe? Inzozi ni ukuba waryama Imana ikagusura nijoro. Ubuhanuzi bwo ni ukuba uri kumwe, uri mu nzira ugenda ukumva ijwi, uhuye nk'umuntu Imana ikamugutumaho, niho bitandukaniye. Muri ibyo byose Imana ikunda gukoresha muhe buryo? Mu mana z'inzozi no kumva ijwi nkabwira abantu icyo Imana ivuganye nanjye. Yego. Esther, turi mu minsi, nahoze mvuga ngo turi mu minsi y'umugoroba, ariko reka mbivuga gutya, turi mu minsi abantu benshi umuntu abyuka kumva ngo umuntu ni umuhanuzi, umuntu ni profete, ariko wareba imirimo ugasanga itandukanye na rya zina akora, kugeza ubwo abantu badukurikira cyangwa se abakristo muri rusange cyangwa se abantu muri rusange kugeza uyu munsi izina umuhanuzi, umuntu aza kuvuga ngo ndi umuhanuzi ryabaye nk'igitutsi bitewe na bene so. Reka mbite bene so. Na bene so imirimo yabo, ibyo bakora bihabanye n'ibyo bakora. Bamwe babaye abatubuzi. Yego. Abafata iyo mpano barayicuruza, bamwe barayitirira. Kumenya umunsi umuntu w'umuhanuzi w'ukuri n'utari ukuri biragoranye. Yego. Nkamwe mu kiri mu nzira nzima, mubana gute n'abo bantu banduje izina ryanyu? Ese mukora umurimo w'Imana gute? Biraboroheye gukora umurimo w'Imana muri icyo kintu kimeze gutyo? Ntabwo byoroshye, ariko kubera ko bamwe twahamagaye n'Imana turi abanyamuhamagaro, tubikora mu buryo bwo kongeza ibihe byo gusenga. Imana ikongera ikadukora ku maso, ikaduha ubwenge bw'uko turi bubane nabo. Yego. Reka twinjire rero mu butumwa bw'uyu munsi, cyane cyane iyo umuntu ari ubwa mbere, ntabwo twinda kumubaza ibintu byinshi cyane, ahubwo tushaka kugira ngo tumuhe umwanya aze kwisanzura avuge icyo Imana yashyize ku mutima we. N'umwanya tugiye kwinjiramo rero, reka ngo usabe usenga Imana, numara gusenga Imana ukumva kuyobora ugenda uko nguko. Imana ishimwe. Haleluya. Turagushimye, uri Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera. Haleluya. Tugushimiye imbaraga n'ubuntu uhora utugirira. Aya masaha bw'icyubahiro kuko ushoboye byose. Nyemerera uyu mugoroba uzubane natwe, uri Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera. Duhamagaye imbaraga zawe no gukora kwawe. Turahamagara ratayasire gomedarayi. Aya masaha turaguhenza henze, uri Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera. Duhamagaye imbaraga z'Imana, duhamagaye gukora kwawe. Mwuka wera w'Imana turamuhamagaye. Nyemerera uzubane natwe Kristo. Nyemerera uzubane natwe turi mu gihugu cy'u Rwanda. Nyemerera uzubane natwe kuyikamera mu izina rya Yesu. Duhamagaye mwuka wera w'umuriri, duhamagaye imbaraga zawe, duhamagaye gukora kwawe mu izina rya Yesu. Nyemerera umanuka uzubane natwe heneto pesa winivogrere. Mana turaguhenza heze, bitavuga Imana dufashe miri. Nyemerera turaguhenza heze, nyemerera uzubane natwe, ugere mu mpera y'isi, ugere hirya no hino, ugere mu majyepfo mu majyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba. Aya masaha turaguhamagaye, nyemerera icyubahiro cyawe kiboneke hagati muri twe. Nyemerera kiboneke mu gihugu cy'u Rwanda, kiboneke mu bakobwa, kiboneke mu basore, kiboneke mu bagabo, kiboneka mu bagore. Aya masaha kiboneke mu bana bato. Aya masaha turakurarise, nyemerera uzubane natwe, twirukanye imyuka mibi, bitavuga Imana dufashe miri. Nyemerera uzubane natwe, ugira neza bugacya bwira. Turakurarise rata Yesu
Yesu ngwino ubane natwe nyir'ingabo tugiye gutangira rata ngwino utangirane natwe duguhaye karibu n'ikaze yemerera uzubane natwe duhamagaye imbaraga zawe urakoze turagushimiye ngaho ngwino ubane natwe rata twari tuguhaye karibu n'ikaze urakoze mu izina rya Yesu mbisabye nizeye amen. Ni karibu ukunga kuyobora agenda kongo. Mana ishimwe. Amen. Reka turirimbane umuririmbyi wa 99 mu gakiza dufashwe mu izina rya Yesu. Mana ishimwe. Ratala zivone staigo mdrai ene kutabinima manishimwe. Haleluya, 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 haleluya. Imana ishimwe. Haleluya, turagushimiye. Haleluya, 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 haleluya. Torazo binima zana mini vogrene staya ewi topere bone staya gomdrai. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Topivo sienema lotaya sikiri binima ninima yasire gomdrai. Imana ya mama ya topivo sienema la binivo grenestaya. Imani habwe cyubahiro, Imani ganze, Imani ganze, Imani ganze, Imani ganze, Imani totala zo binivo nestaya gomdrai. Imani shimwe, Imani shimwe. Wiritivo sinima shando yasire gomdrai. Imani habwe cyubahiro, Imana nishimwe, Imana ishimwe. Torazo binima shando la binivo grere. Imani habwe cyubahiro, Imana ishimwe. Para wivosi enema la taya sire gomdrai. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ganze, Imana ganze. Para sopi enema shando yasire gomdrai la binima yas herete sivo ene kutabini vogrere. Imana ishimwe. Tala zobi enema shando benevone sai. Imani habwe cyubahiro, Imani ganze, Imani ganze, Imani himbaswe, Imani himba. Turagushimiye rata Yesu. Tope ezemone sai gomdra. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana niganze. Turara zivo enema shando yasire gomdrai. Imana ishimwe. Imana ikavugana n'igihugu cy'u Rwanda ngo mube maso musenge, musengera ubugingo. Ratala sobi enema yasire gomdrai. Hango nimwezwe ku gato no ku kanini kubera ko Imana iraje. Imana iraje, Imana irajije guhemba no guhana. Mukizwe mukiranuke, abagabo mukizwe, abakobwa mukizwe, abagore mukizwe, abana bato mukizwe. Talabini vone sai gomdra. Imana ikavugana namwe ngo nimuyigarukire, namwe izabagarukira. Imana ikavugana namwe ngo nimube maso musenge kugira ngo Imana itange uburinzi mu gihugu. Mube maso mwihanire kureka mwihanicaha n'igisana. Para sobini vogrere. Imana ikavugana namwe ngo nimube maso yemwe musengera indwara z'ibyorezo. Nimube maso. Wasengaga rimwe nasenge kabiri, wasengaga kabiri nasenge gatatu, wasengaga gatatu asenge kane. Igihe kiraje kirasohoye. Imana iri kweza enema yasira umugeni wayo. Nimusenge, nimushaka amazi azabatunga mu gihe cyo kugotwa. Muhamagariye Imana izitanga uburinzi kuri buri muntu wese. Tala zibini vogrene saya. Imana ikavugana namwe ngo nimube maso kuko Imana igiye kuza. Kandi nimube maso, buri muntu wese aje guhemba ibihwanye n'ibyo yakoze. Imana ishimwe. Imana ikavugana namwe ngo nimwongere mukanguke, mwongere musenge, mwongere mube
amazi ngo nimukiranuke mwongere ibihe byo gusenga mushaka amazi azabatunga mu gihe cyo kugotwa. Imana ishimwe. Musengera ingo, abagabo musengera ingo, abagore musengera ingo, musengera abana bato mubasabira uburinzi. Igihe kiraje kirasohoye, nimube maso musenge. Hetarabe enemo yasire. Imana iragarutse, Imana iragarutse, Imana iragarutse, ije guhemba no guhana. Uwiteka avuganye namwe ngo nimwongere mwongeze ibihe byo gusenga, nimwongere mukiranuke. Kayasire gomedraye. Imana ikavugana namwe ngo niza nizaceceka. Yabahaye igihe, nimwongeze ibihe byo gusenga. Nubwo insengero zafunzwe ntago abakijijwe babireka, kubera ko urusengero rwa mbere ni mu mutima w'umuntu. Wasanga ari ishungura ryari rigeze kugira ngo Imana irebe abantu yavuganye nabo uko babana nayo. Igihe kiraje kirasohoye, buri muntu wese ahembwe ibihwanye n'ibyo yakoze. Talazibi enema yashire gomedraye. Abagabo nimukizwe, abakobwa nimukizwe, abagore nimukizwe. Iri ni itangazo kuko Imana ije bitunguranye, kandi Imana iriyiziye, kandi inyuze mu gihugu. Imana ishimwe. Imana ikavugana namwe ngo izaza nizaceceka. Abaririmbyi mwongere mukora umurimo, abahanuzi mwongere muhanure, abanyamuhamagara ikavugana namwe ngo nimusubire ku rufatiro kuko Imana iraje. Abantu bararangaye, abantu badakijijwe by'ukuri, mwongere mugarukire Imana, musubire mu murongo. Kayasire gomedraye. Imana ikavugana namwe ngo nimube maso, kubera ko Yesu araje, kandi araje bidatsinze. Araje nagera mu Rwanda, bagabo basabimenya, abagore basabimenya, bana bato basabimenya. Hetayasi enevorsayi. Abantu mucumuzwa n'amasezerano, Imana irambwiye ngo nimwihangane mukiranuke ku gato no ku kanini, kuko ibyo yavuganye namwe no kubikora izabikora. Icyo ishaka nuko mukizwa, icyo ushaka nuko mugumana nayo, icyo ushaka nuko muyirindira. Ntabwo ubundi yigeze ibabeshya, ahubwo talazi enema nuko tutabaye maso, kubera ko Imana ibyo yavuze n'ukuri izabisohoza. Kandi buri muntu asubire ku ivomo, yongera ajye kuvoma, kubera ko tereste enema buri muntu wese izamuhemba ibihwanye n'ibyo yakoze. Kandi buri muntu wese izamusubiriza aho yamuhamagariye, izamusubiza aho yayitegerereje. Aho mwahuriye n'umugabo bita Yesu, nimwongere muhasubire, yongere ivugane namwe, nimwongeze ibihe byo gusenga. Igihe kiraje kirasohoye, yemwe nimusenge, mwongere munihire Imana, kubera ko izaza kandi nizaceceka. Mwe enemonesaya dope evonesi enema. Ikavugana n'abagabo hati nimwongere mugandukira abagore, ikavugana n'abagore mwongere mugandukira abagabo, ikavugana n'abahanuzi mwere imbuto zikwiriye abihanye. Hetasivo enevonesayi. Imana iriyiziye, Imana iriyiziye. Hari imiryango ya gereza ikinguye, Imana iriyiziye. Nimube maso musenge, nimusenge, nimwegere Imana, kuko Imana izaza nizaceceka, kandi buri muntu wese izamuhemba ibihwanye n'ibyo akora. Kayasire gomedraye. Imana ikavugana n'abanyarwanda ngo nimwongere musubire ku mavi, mwongere mushaka ubwiza bw'Imana no gukiranuka. Ibindi byo ni inyongera, naho ibyo yavuganye namwe no kubikora izabikora. Ahubwo icyo ibasaba nuko mukizwa, mukezwa ku gato no ku kanini, kugira ngo muzabashe kubona ubugingo. Icyo enemonesayi, icyo Imana ishaka nuko mubera maso ubugingo kuza kwizaza. Talabini vogrere. Kandi ntago yigeze ibabeshya. Henetesti enema yasire. Imana ikavugana n'abari muri Amerika ngo mwongeze ibihe byo gusenga, mukiranuke, muhamagare enebonesayi. Imana izabitaba. Nimwongere muce bugufi, mwongere musengesha umwuka iteka, kuko Imana ibarinze indwara z'ibyorezo. Hetayasire gomedraye. Imana irinze indwara z'ibyorezo abakobwa, irinze indwara z'ibyorezo abagore, irinze indwara z'ibyorezo abagabo. Ikavugana n'abari muri Amerika ngo Imana irabazi, irabakunda, kubera ko itanze uburinzi.
tayasire gomedrayi mani kavugana namwe ngo n'Uwiteka ubakunda arengeye isi n'u Rwanda n'abayituye kandi Imana irashe hete sinivone sayi halawini bo enema mani kavugana namwe ngo igihe cy'ubuhenebere twacinjiyemo hari ico dusabwa n'ugusengesha umwuka iteka tutitaye ku masezerano kuko itawe enema kuko izabatabara iyavuganye namwe nibesha rara wini vogrene sai gomedra mani kavugana namwe ngo nimwongeze ibihe byo gusenga mwogemagaze amazi si yayandi kandi tayasire gomedrayi abasenze bamaze imyaka n'imyaka mukomeze ku rufatiro kuko imirimo ya mbere talazidivo enasayi mirimo ya nyuma nizahesha ya mbere agaciro mugomeze musenge rata winima yasire gomedrayi habayo yabamenye kera nikivuganye namwe rangije bashyiraho ikimenyetso mube maso musenge hati kubera ko toresi enema imbwiye kinyuze mu gihugu cy'u Rwanda hatasi enema yasire buri muntu wese igerebone sayi ije kumugenzura aharira hamusanze ahagendera hamusanze yaba mu muhanda yaba mu nzu araramo yaba mu kazi akora Imana irashe ebone sayi kandi buri muntu wese hete sidi bonesayi ije kumuhemba ihwanye n'ibyo yakoze kandi ivuganye namwe ngo ni muba maso mugasenga irabaha uburinzi irabafubika tayasire gomedrayi hete kerebo eneza Imana ikavugana namwe ngo ni mube maso kandi mugumye musenge mugume ku rufatiro nubwo insengero zifunzwe herega yavuganye namwe kizabarinda yavuganye namwe kizabakoresha hati mwirambirwa abahanuzi mwe kurambirwa bashumba mwe kurambirwa bavuga butumwa mwe kurambirwa kubera ko Imana iraje hati musenga musaba uburinzi hati kuko indwara z'ibyorezo zibaye nyinshi hati hari izo mutazabonera n'imiti Pera sikita wini bone sai gomedrayi ni musengesha umwuka iteka kandi Imana iriyiziye ikavugana n'abahanuzi kavugana n'abanyamasengesho uzaba masa gasenga Imana izamurinda nubwo ibihe bigoye nubwo enemone sai gomedrayi amazi bi enema yasika musengesha umwuka iteka Hera sikito enema Imana iriyiziye ikavugana namwe ngo buri muntu wese yongere yisuzume yongere yitekerezeho yongera nihira ubugingo ico musaba enemone sayi nuko mubera amaso ubugingo nuko murwana mujya imbere tayasire gomedrayi ngo ima enema yasire Imana ishimwe Imana ikavugana namwe ngo nimwongere mwumvire heta si enema yasire kandi mugume ku murongo waho yabashize kubera ko niho izabasanga tawene bone sayi gomedrayi Imana ikavugana namwe ngo nimube maso kubera kiriyisiye kandi nisa muzabimenya kandi nisa muzabyumva hati mukura amacakubiri hagati yanyu zebo enasayi gomedrayi Imana irareba Imana iravuga Imana irakora zobi enevone sayi gomedrayi hati kandi mugira umwete wo kumvira no kubana n'abantu amahoro hete sinivone sayi fite ikibazo na mugenzi we niyikiranure kuko Imana irashe zotaya sirigu enema jodebone sayi gomedrayi hati nimukizwe yemwe hati mwongere mushaka amazi azabatunga hati kuko igihe cyo kugotwa giraje zedebone sti enema yashire gomedrayi mushaka amakote mwifubike hati kuko igihe cy'imbeho kiraje rete sivo enema shando yasire gomedrayi Imana iriyisiye Imana ivuganye namwe ngo nimwongeze ibihe byo gusenga mutitaye ngo insengero zirafunze hati kuko buri muntu wese ijya kumuhamagara ntago yabimenyesheje mugenzi we hasito si enema ikavugana namwe hati nimusenge kavugana n'abari muri Mazambike talabini vogrere nestaye gomedrayi hati nimusenge mube maso munihire
mushimire enema ubugingo bwanyu, kubera ko Imana niza izagera no kumera y'isi. Nta gihugu izasiga, nta karitsiye izasiga, nta sibo izasiga. Niza enema yasire godra, buri muntu wese azayumva. Tolazi binivogrere nesai gomedraye, ikavugana n'abinginzi bingingira umurimo w'Imana ngo nimwongeze ibihe byo gusenga, kubera ko buri muntu wese azahembwa bitewe n'ibyo yakoze. Heta sinivone sayi kavugana n'abapasiteri abo ngabo bashumbye inama. Hene sinivone sayi hati mwongere musenge, hati kuko ibashaka kumusubira ku rufati. Pera sinima yasire kavugana n'abadiyakoni. Hene kutabini bonesayi ngo nimukizwe, kubera kizaza enema kubahemba bitewe n'ibyo mwakoze. Talabini bonesayi kavugana n'abaririmbyi ngo nimusubire mu mihamagaro. Rata sivo enema shando yasire gomedrayi mani kavugana n'abahetesi enema n'abakobwa yabwiye ubukwe. Zobene vonesai gomedrayi ntago yananiwe gukora ubukwe, ahubwo n'ukuri kubashaka ikababura. Talazibini vogrere shando yasika Imana ishimwe. Wirisibo enema yasikata bini vogrere nesai gomedrayi mani kavugana n'igihugu cy'u Rwanda ngo nimube maso, mwongere musenge, mwongere mukizwe, mwe kwirara, kuko Imana iracyahari. Yavuganye namwe n'iy'amahoro, yavuganye namwe n'iyo kwizerwa. Talazidivo enesayi ntago ijibesha, mwongere kwizera kurazi enema kugira ngo izikorane namwe iby'ubutwari. Kandi Imana nikorera mu kavuyo, nikivuganye namwe mwongere mose enema musenge, niko Uwiteka yaravuganye namwe. Zede bonesayi gomdrayi hati kandi mube maso, kuko Imana igeze ku mipaka. Tayasire gomedrayi hati musenge, Imana iriyisiye, Imana iraje nitinze, Imana iratunguranye. Hete sibo enema shandora binivogrere Imana ikoze iby'inyembaraga. Buri muntu wese nakizwe kuko ruhande, kuko niza gutanga ubugingo, izahemba buri muntu wese bihwanye n'ibyo yakoze. Rate sinivone sayi tawini vogre nesai gomdrayi mani kavugana namwe ngo nimwongeze ibihe byo gusenga, kandi mubane n'abantu bose amahoro, batababarira mubabarire. Harasidivone sayi kubera ko buri muntu wese higiye kumugeraho kandi zamuhemba ibihwanye n'ibyo yakoze. Talawini vogrere nesai gomedrayi mushaka ubwihisho, mwongere ibihe byo gusenga, musenge. Hati mwoge magaze amazi si yayandi, mutitaye kuyo mwasenze, mwongeze ibihe byo gusenga. Rata sidi binivone sayi shakota binivogrere rata pi enema yasire hati kavugana namwe, hati musengesha umwuka iteka, kuko Imana yarivuganye namwe. Ratope evone sayi gomdrayi ikavugana namwe mu ndirimbo ya 99. Hata yasire gomdrayi niho ubuhanuzi bw'igihugu cy'u Rwanda n'Abanyarwanda buri. Tayasire gomedrayi hati buri muntu wese haririmba indirimbo ya 99 ku gice cya mbere kugeza ku cya gatatu. Niho message zanyu zindi ziri, niko Imana yarivuganye namwe. Ibyo murakoze. Amina. Amen, amen, amen. Urakoze Mana kubwijwi rye twumvishe. Abukunda urabacyaha kandi abukunda urababurira ukabwira inzira bagomba kujyamo. Urakoze rero kubwijwi ryawe kandi humugisha umuja wawe, urangure wemere kurangurura akemera gukoresha uyu mwuka akuvugira. Ngamo umugisha kandi ukomeze kumwuzuza imbaraga n'amavuta ntibikamubureho iminsi yose, mu izina rya Yesu Kristo. Ubwo ugenderera abandi nawe ntumusige, ubwo urengera abandi nawe umurengere, gutabara abandi nawe umutabare, ubwo wumvira abandi nawe umwumvire, kandi umuhe icyo umutima we wifuza. Urakoze ngaduye kumva no kumvira, kandi uduye gusobanukirwa imvugo yawe. Urakoze mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Haleluya. Reka dukomeze turirimbane 45 mu gakiza, ubundi twumve icyo umwuka abwira
amatorero iby'Imana ikora biradutangaza nta n'uwabimenya uko biri ariko icyo nzino k'iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora ariko icyo nzino k'iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora mu rugendo ntabwo nabimenya byose ariko nzi ko nzabimenya ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari byo mu gihe gito ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari byo mu gihe gito Yesu nzi kufita magari ibihumbi harimo n'icyo wangeneye icyo wamitiye mono kugira ngo nzagere mu ijuru amahoro icyo wamitiye mono kugira ngo nzagere mu ijuru amahoro kandi nk'uko Eliya yajyanywe n'ingoga nanjye uko niko nzava mu isi ubwo ibyago byose bizaba bishize hariho guhimbaza Imana ubwo ibyago byose bizaba bishize hariho guhimbaza Imana kazabi ibihumbi turamye umukiza tuzamuririmbira twese uri Imana icira ntukamuri byose ku buntu n'inamu tugira uri Imana icira ntukamuri byose ku buntu n'inamu tugira ubundegereje kandi nihanganye kuzasobanukirwa byose by'ibyiringiro bifite ubugingo mfite umugabane mu ijuru mfite ibyiringiro bifite ubugingo mfite umugabane mu ijuru. Amena. Tugiye gusoma n'ijambo Zaburi ya mbere igice cya mbere kugeza 3. Dusome mu izina rya Yesu. Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi
ntahagarare mu nzira z'abanyabyaha, niyicarane n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi niyo yibwira ku manywa na nijoro. Uwo azahanwa n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto mu gihe cyacu, ibibabi byabyo ntibyuma, icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Imana ishimwe. Aleluya. Yesu nashimwe. Dusomye amagambo meza ari muri Zaburi igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza 3. Imana ivuganye natwe ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Imana ishimwe. Imana ishaka ko dukizwa, ishaka ko tugarukira Imana kuko ivuganye natwe. Iravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ngo nahagarare mu nzira z'abanyabyaha, niyicarane n'abakobanyi. Imana ishimwe. Hepfo hakurikiyeho niho havuze ngo uwo muntu icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Imana ishimwe. Haleluya. Imana ivuganye natwe mu ijambo ngo uwo muntu azahanwa n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, ngo cyera imbuto igihe cyato. Imana ishimwe. Imana rero ishaka ko dukizwa. Haleluya. Imana ishimwe. Uyu muntu ngo amategeko y'Uwiteka ngo niyo yibwira, niyo yishimira ku manywa na nijoro. Imana ishimwe. Ikivuganye natwe nuko dukizwa, ikivuganye natwe nuko tugomba gusubira mu murongo. Imana yari ivuganye namwe mu ijambo. Murakoze. Amena. Imana iguha umugisha mwinshi cyane utagabanije, kandi Imana yongere amavuta n'imbaraga mu izina rya Yesu Kristo. Amen. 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 Twumvishe ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Imana yatubwiye kandi buri wese yumvishe. Nshuti muvandimwe uduteze amatwi, ndakeka yuko buri wese yabashe kumva, kandi ndamwifuriza kumvira mu izina rya Yesu Kristo. Turagushimiye nawe ku musanzu wawe mu kugira ngo wongere guhwitura abantu, bongere bagarukire Uwiteka Imana. Amena. Tubiya tugana ku musozo w'ubutumwa bw'uyu munsi, ariko kandi turakwifuza yuko uko umwuka azajya gushoboza, uko umwami azajya gushoboza, aha ni mu rugo Yumvemo Ikaze. Turakuraritse Imana kugeza iguha ubutumwa. Ni karibu. Imana ishimwe. Murakoze. Yego. Birashoboka ko ari wakwifuza yuko musengana, akaza yuko wamusengera, watanze ubutumwa, ariko burya hajya umuntu agusanga mu gikari ukaba wamubwira neza. Wagiye uvuga ubutumwa muri Amerika, muri Mozambique, mu Rwanda, hari wakwiyumvamo akavuga ati ndifuza yuko navugisha n'uriya muntu akansengera by'umwihariko, cyangwa se nkatura kugira ngo nanjye Imana itambonaho umugayo. Yakubona ku iyo nimero 0784 84 14 92. Inimero ni yakubonaho. Yego. Reka tugushimire, tugane ku musozo w'ubutumwa bw'uyu munsi. Nkuko twatangiye dusenga, turasoza dusenga. Reka tugusabe wongere usenga Imana, tugane ku musozo. Turagushimye Uwiteka, uri Imana ivuganye natwe ibintu byinshi, kandi uratuburiye. Tugusabye imbaraga zo kugira ngo twumvire imiburo yawe. Nyemerera ugere ku banyarwanda bumvire imiburo yawe, ugere hanze y'ibihugu bumvire imiburo yawe. Nuhabwe icubahiro. Ngewe mbibye nk'umwana w'umuntu, ariko wowe ngwino usohoze nk'Imana. Turagushimiye Kristo. Nyemerera imbaraga zawe zigende zigere ku mpera y'isi. Nyemerera ukora iby'inyembaraga. Nyemerera wongere uzuvugane n'imitima y'abantu. Ugira neza rata, turagushimiye Mana nziza. Enemonestayigome. Nyemerera uhabwe icubahiro. Tugeze ku musozo rero, turagushimiye ko watangirane natwe, wasozanyije natwe. Tubahaye inasho. Murakoze mu izina rya Yesu tubisabye twizeye. Amen. Amen. Nshuti muvandimwe duteze amatwi muri kano kanya, dusubikiye hano ubutumwa bw'uyu munsi, ariko kandi tuzasubira igihe tukiri mu isi. Reka tuzasubira ubutaha. Amahoro y'Imana abane namwe. Ciao ciao.